ariko rubanda we rubanda we ukangubita ndagukubita inzoka mu nda zibwiriza hanze ngo kingura twatse sha vere nkubita ndagukubita ndagukubita nkubita ndagukubita nje ndakubwe ngo nkubite noneho no kunyicunyike mwana bayi mereze ikidoro canje nguma onyizana mereze n'ikirago canje uribuka ko nagitanze amafaranga n'igitenge cyawe cy'umutuku wagishize muri parafo ndi kukureba ndagishaka ukinyendera ugishira hangaha vere kabe vere na rero nkubwira vere wama mahoro urangwa ndaguteza vere ndagukubita ndaguteza abayobozi ariko vere inyuma ndakureka vere wazungusha ibintu byawe kabisubiza aho wabijyanye ejo bundi kuri televiziyo kwa Karoli nta twabonye umuntu wishundi ushaka kunyica nakwicaza barasha bakumanika mu matangazo vere mana yanjye vere kabura vere na rero nkubwiza ukuri wagiye mu mahoro ariko none umva nkubwire iriya panaro nakugure nawe na hano yijyana naho yijyana koko ndakwesura vere ndakwesura mbaye imbwa warangije kubayo vere uza witaba vere reba uriya mukobwa ni nabo banyoheje uri umwana mutaboshya uri igitambambuga weho oya da ariko verena iyo mvuga utankoraho ntacu niba kwakuruza natazagira uwumva ngo nishe umuntu mukagira ngo ugenda ahubwo jya imbere ujya kwirega kunyica ni iki weho uri kubikora hiki umva ayo magambo ariko bashaka kunyicira ntabwo ashobora gutera amahane ahangaha mwageze ni mu buyobozi kandi imbaraga z'umurengera zose zabaho hano burya nta muntu ujya hejuru y'amategeko niba nkubwiye ngo tuza umudamu wawe arimo aratanga ikirego ngo yagufashe usambana si n'ubwa mbere wenda muri make mufitanye amakimbirane kandi ubuyobozi tubereye gukemura ibibazo wenda tutari no kuja no kure noneho ari byo byo gusambana ninde wavuga ngo mu bagabo bose tugiraga ino ninde utasambana hano icyo katukireke icyabazanye ahangaha ikirego cyanyu kandi murashaka ko tubatandukanye nababazaga ngo ese ni iki we yagusanganye umugore wawe ntacyo ese we ni iki wajyanye ku mugore ariko muri kugabana muri kugaba ibiki ngo nje ataricyo ndikumva neza ibyo nazanye bama ibyanjye uwo nta nibyugira ari ikintu nigeze ngusangana si vere ujura bima mbijya ari umweru cambije kandi kantu nabonye abasirimu binabakunda ribaza wenda niba wahishije niba utemera ko ari iby'umugore mbwira ibyawe ni yande se nyine nase turayigabanamo kabiri nje nahumanirwa none ibintu bibaye ibindi bintu ngo si n'umuyobozi wenda twe nje nuko mutari kuma amahirwe go kugira nanje mvuga ngaho ngo haye mwana uyu mugore arabibiranduye kandi nubwo urukumva adashaka kungirira impuhwe nje ubwanje uwo se warazigiriye wakwitonda nigeze muca mu jambo wamwumvishe ngo mubanye mu nzu ngo n'umugore ngo warashatse ngo wazanye umuntu no kukwica yakwica urukumva ukuntu ari ntangira ngo ntimvuge ndasa ku ntego yego muyobozi nuko yabaye unyumvire kandi wumve muyobozi mu minsi zasize nje ubwanje nagiye ku kabari njayo ndavuga intereka nanje nk'umugabo ubwo ngo nari ntekegereje ngo
yantekeye imiceri ngeze mu rugo mubuze ubwo sibyo ni ngombwa kubivugira hano muyobo wambabarira uyu muntu agacece kakareka kuba arasakuza aha ngaha tuza nawe urahabwa ijambo ntuce mu jambo mbabarire ntuce mu jambo ngeze kuri ako kabari ndavuga nti kamusuhuza ari umukobwa mushasha bahazanye yari yahumvishe umukobwa wavuye uzi noneho ngeze ku musigiti ku kabari kuri ako kabari uhasanga umukobwa mwiza mpayibane arahabaga ndavuga rero ubwo habaga umukobwa reka muramutse mubwira icupa ndamuramutsa ndangije kumuramutsa sinzi ukuntu nakubise amazi imbere zanje mbona nyiramama wawe ngo umugore w'intwari wawe yataye umuceri ku nkono guru gushirira imboga n'injuru kuza kuzihaha kwahuye uzifite arambwira ngo uyu mugabo ngo twari kuganira ariko ngira ngo muza hano ko abantu bamenyaga ibijanye no kuganira ubu jambo siko mwaganira ibiki ko yahombye ko yabaye nk'igihwerawere urana umuntu wo kwicarana nawe ubwiza bw'uyu mudamu wenda nubwo ari kubihindura ari byo ndi kuvuga akaje kwicarana na jambo siko ni umuntu wo kwicarana nawe mbashije jambo siko arambwira ati umugore wawe nari nsabi bagwico kumwe ndambwira ni no mu buzima no mu maraso nje ntaco nawe ibyo ntibihavuye umugore ndamutahana tugeze mu rugo ndamubabarira ndamubwira nti ntaco ibyawe na Jean Bosco mbirengeje ingoyi tubyihorere nta nubwo nzongera no kubivugaho nubu nabwo mbivuzeho kubera ukumva ashaka kuvuga ngo njewe nawe ngo nidutane ngo namuciye inyuma ntabwo ncoje nje ubwanje ejo nibwo nagiye gusura Kararisa ngezeyo aransuhuza ambwira ibibazo ambwira ukuntu yabuze umugabo akaba yarahondobera aho ngaho mu rugo iwabo nta kuntu ameze arambwira ati ntabi yego ndabizi nica ariko ngwanaho ye mugabo we hari weho naho wamugwanaho umurwanaho ndavuga ini reka mufashe cyane ko atanasebetse uravuze ngo ndusha ubwiza Kararisa ninde uvuze ko bakurusha ubwiza uvuze ngo nagasebetse nje mvuze ngo nagasebetse ndavuze ngo ni mubi mwa ako wa muntu we wanyize uyu muntu niko muyobozi waduhaye umwanya duhereza umwanya maze ngo we mureke gusakuza mu byanjye umva madame cakoze buretse urabinyeretse mureke gusakuza urabinyeretse nanjye urabinyeretse uzi sinkubonye nirutse madame ngo naguceye inyuma ngo ninkuve mu maso Kararisa ni mwiza kundusha Jean Bosco umugabo wawe bamufasha ari gusambana nagusetse namwifate singusa ari no kubyemera umugore wawe wabana n'inyamaswa n'umugore wavugaga witwa Kararisa emera ariko byemere wemera ko uwo mugore wemera ko wari ugufasha kubera ko yarababaye umugabo yagusabye ko umufasha ubwo bufasha bamuhaga uravuze uyu mugore uvuze witwa Kararisa we uremerera imbere y'ubuyobozi ko icyo wemeye wamufashaga kuko waje mufashije ariko sino ndaje guhakana ibintu bigaragara ntaga hakana umugore wawe yagufasha uri gufasha uwo mugore gusayidira ikireno cyo nshaka gusayidira birawo gusayidira iki uyambwa ati reba ukungana uko wapi ni iki yakubazaga ngo umukorere ni iki wamufashaga nicyo nshaka nyine ni ukumugirira akagira ni uyu nguyu yaje nk'iyagatera ansanga umuntu yagatera iki muri make rero anyirukankanira ikoti ngawe wumve umugabo ku gasozi nirukanse nambaye ubusa hejuru muje mbona mwinjira mushaka kurwana uvuga ko ufasha umugabo yaguciye inyuma akaba avuga ko hari icyo yamufashaga nawe wabonye si wumvaga ni iki we wasanze ari gukora uje kuregera hamwe icyo yatangagamo umusada rero mwabantu mwese ubwa mbere ngira ngo mbagira inama sibyo niba mutuye muri uyu mudugudu nk'umugabo n'umugore wa mugabo we rero ndumva nta bintu bigaragara mupfa kandi umugore wabanza gukunda ahubwo nta n'icyo mutunze mwari muje kugabana ahangaha
ibyiza rero kambagira inama wa mugabo we saba umugore wawe imbabazi uce bugufi imbere y'umugore wawe hanyuma muve hano mwiyuba nanje sisi ico ndi kuvuga wa mugore nawe witegure gutanga imbabazi ku mugabo wawe ubwo si yaba yazinsabye tukiri mu rugo simba nabwo oya ndaza gufata umwanya wo gushaka umuntu uzajya yita ku bintu bijyanye no kubagira inama hariya mu mudugudu hafi naho mutuye ariko musabane imbabazi hano mugende mwiyunze kuko ntacyo mwapfaga cyane nsaba imbabazi ejo usubirayo ejo ngufatira kwa Kararisa tugaruka none badutandukanya burundu ndakwanga urankunduka bagiye kwa Kararisa ariko Kararisa byanarangiye ibye nsaba nyine imbabazi ntahoze umuyobozi yakubwiye niyo se kare wabivuze niho wazinsabye burya rero kuba umugabo no guca bugufi umuntu agasaba imbabazi akavuga ati imbabazi mbabarira rumva zinsabe neza werure imbere y'umuyobozi abibone umuyobozi mubwire ahubwo wewe muyobo wamubwiye akansaba imbabazi ariko se umuyobozi nta ari kukubwira ambwira icyo ariko niwe wankoreye amakosa ari umuyobozi rata iyo ikintu bacanze bati ngaho ikico nico gusaba imbabazi ubwo nico ngico umuntu agenderaga ugasaba imbabazi reka kumutinza yakire n'abandi nsaba imbabazi nozi naho uri kumva nyine kibazo ubwo muyobozi arakomeza twakire gutya ubwo rero ubwo ndazisabye none zisabe nyine ndazisa nozi naho ndi kukubwira ko ngusabye imbabazi nyine ndakubabariye muyobo ndamubabariye ariko ibi nibyongera ngewe nzaza hano udutandukanye njye gufata utwanjye n'itahire ariko rero nawe nuko witaguba nk'igikoko muyobo mfaranutse nyumva nyine oya nanje nkunkubaza ubu aka ni akabazo kari katunaniye kugira ngo nje nawe tukavugeho sasa none kava mu nzira kutakansaba imbabazi mu rugo ni washoreye ukaza hano ku muyobozi ubwo ugaruyemo amakimbirane kandi ibintu byarangiye muyobo ubu twakwigendera none nje ku bya Jean Bosco